Ni ikiganiro uba ukwiye kumva kuva gitangiye kugeza kirangije. Icyo usabwa gusa ni ugukanda subscribe. Twagiye. Iyumvire challenge ziryoheye amatwi hamwe n'inshuti yacu K-Boy Rwanda Challenge. Ujya wibaza ngo nihe wazavana challenge nziza kandi zikunzwe? Aho ni ahandi, ni kuri K-Boy Rwanda Challenge. Icyo usabwa ni ikintu kimwe gusa: kora subscribe, share, wandike comment, ubundi tujye tubana mu Ariko rero kariya kana wagakoreye iki? Uri umwana mubi. Undi sindi umwana mubi, sindi umwana mubi. Ubivuga uhereye kuki se ko utari umwana mubi? Inshuti zinywegera mu dukumi, gufata kamwe tuhashumike shumi. None se ubundi rero wayubakatira ukababwira ko ugiye kujya kuryama? Amabambutsa kuryama ngo fata basi akanyuma cye dutaha. Man, rino ko numva bakugize idage, ubwo iyo maze kunywa bigenda gute? Maze kunywa bampa abana ngo kini pasi, nkabura ingufu zo kuvyanka iyo. None se rino ubwo iyo babwiye ngo ubike udufaranga bakugiriye inama? Iyo ngize ngo mbike udufaranga ngo nta modoka y'100,000. None se rino ubwo iyo babwiye ko ushaka kubaka inzu aho mu Bujumbura bakubwira ngo iki bwo? Mu kugura turahana ngo nta nzu tuzubaka mu gisagara. None se ubwo iyi mihanda n'ukuntu uyibona, wowe ubona yarakugize iki? Iyi mihanda yangize player boy. Ah, rino urambeshye. Ubwo ushatse kumbwira ko igihe umuranye na ba Sadibi utigeze ubona inshuti za nyazo? Sinabonye inshuti za nyazo right now. None se man, rino ubwo iyo ugiye mu mbari uhura n'abahe bana? Guma mpura n'ababana bafise umutima mwiza wo gutanga. Ariko rino wazaritse izo swingi uhoramo, man? Izi swingi zo mpanga kuzireka, ariko sindavyibuka kiretse iyo nanyoye nkaboregwa. Ariko rino iyo uje mu Rwanda ugahura na ba Yujuri, niwe mutoma wa mbere uhita ubatera kugira ngo muhuze neza? Ukuntu nkwega kwega sinuze. Ariko rino sinakubwiye ko abakobwa b'Abarundi aribo baba bafite umutima mwiza? Kuki utumva? Wari umbwira mbwira sinkumve. Every time you want to touch me, these feelings is a distance. None se rino aho mu Burundi ba Sadiba imitego bagutega ngo igenda gute? Imitego baratega tega ntitugwe. None se ubwo man, rino rwagutega iyo mitego bashaka iki? Bashaka unsige nigunge, don't mind them. None se ubwo ngubwo rino abo ngabo ba Sadibi nta kintu bajya bakumbwiraho? Bama bambwira inkuru zawe, kumbe nabo baragushakasha. None se ubwo rino wowe nta kintu baziho? Kuki utajya ubatangaza ngo nabo batamazi? Ibyabo tuzi ni byinshi, gusa nta mwanya wo kubitangaza. None se ubwo rino ubwo abanzi bawe ntabwo bakwihishemo? Batwihishamo nk'abajyama. Sha man, rino ndababaye man, kandi nzaze kureba ba Sadibi mbaye gasopo. Ese man, rino wazongeye ukagerageza ugatereta cya Miss Muheto? Kenshi nagerageje bigahomba. Ariko ubwo rino nawe ibintu by'urukundo ntabwo wari wabyegereje? Ndavyegereje bigahunga. None se ubwo ko abakobwa bakunda ibintu by'umuriro, iyo ugiye uhita wongeramo umuriro man, urukundo rugashyuha. Nshizemwo akariro bikarurumbana. None ubwo wowe wigira inama yo kugendesha gake gake urwo rukundo, buke buke? Mbana twara buke buke naho nkagonga. Umva nyine man, rino man, igerageza, hari igihe byazacamo man, kikagaruka. Reka ngerageze irya nyuma. None se rino ko gukunda ari ibya buri wese biba bimurimo, we byagenze uti? Mwambariye ko gukunda ari iby'abafise amahera. Bino dore nyine nguhaye namba ze man, gerageza nyine kiriya cyana cya Muheto nyine ugishiture. Aya ni amahirwe yanje ya nyuma. None se rino nyuma y'uko wowe na Miss biciyemo, ubu wafashe izihe ntego? Ubu na brose twa twana twose twanyandikira message. Rino byagenze ute ko nzi ko uri umunyamabara mwana? Nemeye kwihana, ntazo mfate hama ngo avyitwaze. None se ubwo rino nibyanga bikakunanira uzabigenza ute? Nzogura isabune ntiyaranje. None se ubwo uzafata isabune we yeranje kubera iki? Kuko ndambiwe guhura nsoma ariko ntahindura page.